Yes, reka nizere ko weekend yagenze neza cyane rwose kuri mwe wese abakunzi ba Eugene Official aho mutwumva muherereye. Amahoro y'Imana akomeze kubana namwe rero mwe mwese mwakanze kuri subscribe ndetse mukanda no kunzogera kugira ngo inkuru zacu zicyagera muzajye mu notification ibabwira ko twamaze kuba duterekaho ikiganiro. Muri rusange turi ku mugoroba rero birumvikana turi ku mugoroba wo ku munsi wo ku cyumweru turi tariki 8 z'ukwezi kwa 9 turi mu mwaka wa 2024. Tugarutse no muri uyu mugoroba n'amakuru agezweho akomeye cyane n'amakuru rero n'ubone nk'ibisanzwe tugiye kugaruka kubikomeje kubera hano muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Tukaza kuba tugiye kwibanda ku mirwano yiriwe kuri uyu munsi, imirwano ikomeye cyane, imirwano rero yabereye hano muri za Masisi. Ngira ngo mu kiganiro cya kare cyangwa se mu kiganiro cya nyuma ya saa sita nibwo nababwiye ko ngiye gukurikirana operation yuko ibintu byagenze, ndetse mbabwira ko rwose ndibuze kuza mbazane icyitwa idonido aho imfura zisezeraniye rero niho zihurira. Munyemerere rwose babwire ni ikaze muri amakuru muri iyi operation idasanzwe yakozwe uyu munsi, hanyuma rero ikaba yakozwe na FARDC cyangwa se n'ingabo zirwana ku butegetsi bwa Kinshasa, ariko ntabwo byigeze bibahira. Iyi operation bayikoze bate? Ese yabereye he? Byagenze bite? Kugeza amaginga bihagaze bite? Icyo nakubwira cyo ni urugamba rwari rukomeye cyane, rwari urugamba rukomeye cyane, rwari urugamba rukomeye cyane. Icyo nakubwira cyo rwose ugiye kumva ibyo amatwi yawe atigeze yumva kuri uyu munsi, ibyo amatwi ya rwose atigeze yumva uyu munsi byari imirwano ikomeye cyane. Hanyuma rero utwumva birashoboka kuba utwumva rwose ndetse ukaba ukunda n'ibiganiro byacu ariko ukaba utarakanda kuri subscribe, nicyo gero ngo ukande kuri subscribe cyangwa se kuri sabone kugira ngo inkuru zacu zikihagera nawe uzajye ubona ikimenyetso cyangwa se ubone notification nk'ikimenyetso kikwereka ko twinjiye muri studio. Hanyuma kandi kubabikoze kudeshapa kuri mwese rwose ndabashimiye cyane kuko rwose nimwe dukorera cyangwa se rwose muba mugaragaza ko tudacurangira abahetsi cyangwa se rwose ngo tuvomere mu cyapfumutse. So nibyo agaciro rero nyaboneka kanda kuri like hanyuma kandi usangize n'abandi iki kiganiro twinjirane mu kiganiro kuko mbazaniye amakuru akomeye cyane, n'amakuru akomeye cyane. Ubwo birumvikana namaze kubarira cyangwa se kubacira ku mayange ni operation y'imirwano yabaye uyu munsi ngiye kubagezaho, ariko nkaba ndibuze gusimbukira no mu yandi makuru n'ubundi ariko hano muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo uko ibintu bihagaze. Muri studio kuri uyu mugoroba navuga ko ndi njenyine kuko rwose ubu mwumva kuri mikoro ndimo ndavugira kuri mikoro ya mbere ndi njenyine, mikoro ya kabiri aho ngaho kuko umutaramo sina amakosa. Ubu tuvugana rwose ari kuri tere cyangwa se ari ku kibuga cy'imirwano hariya yamaze gusesekara iyo hirya rwose ibwota amasimbi aho arimo gukurikirana ibintu ku buryo bugaragara, ndetse ikimenyimenyi nuko turi buze kumushyira ku murongo rwose nibidukundira tukamushyiraho akatubwira ibyiriwe cyangwa se uko iyi mirwano yiriwe hariya muri bira bice bya hariya iwabo rwose za Nyamitabo, dore ko ari iwabo mu rugo urumva ko buriya nawe hari icyo amaze gutegura nk'umuntu ndetse uriyo ubu tuvugana uhahagaze. Hanyuma rero nta gutinda reka duhite twinjira amakuru mu buryo burambuye, ngira ngo rero twahera ku mirwano. Ni imirwano ubundi ngira ngo ni imirwano yabereye muri za Nyamitabo. Umuvugizi wa M23 mu bya politiki Lawrence Kanyuka yabicishije ku rukuta rwo rwa X avuga ko ngo bagabweho igitero gikomeye cyane, ngo iki gitero kikaba cyagabwe n'ingabo zirwana ku butegetsi bwa Repubulika na Demokarasi ya Kongo ku ruhande rwo ku ruhande barwana kuri side cyangwa se kuri kote y'ubutegetsi bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ubwo ni ku ruhande rwa Kisekedi nabo bafatanyije kuyobora. Iyi nkuru niwe wabitangaje abinyujije ku rukuta rwo rwa X. Twaje tubabwira update, tubabwira uko ibintu bihagaze, tubabwira aho imirwano yabereye, tubabwira naho byari bigeze kuko ndabyibuka icyo gihe twe turi kiri kumwe na mutangazaji Kapiteni Sina Makosa
tugenda tubabwira uko ibintu bihagaze ariko tubasezeranya ko amakuru turi buze ko amakuru yuzuye muri aya masaha uko byagenze rero ni mirwano yabaye ndetse isiga isenye ibikorwa remezo birimo amashuri ya hano za Nyamitabo imirimo y'abaturage bo rwose yo yabaye intabire kuko murabiza umunyarwanda cy'umugani ngo aho inzovu zirwaniye ibyatsi biraharenganira kamenye ibyatsi biraharenganira so rero nakuri inshuro hari muri za Nyamitabo ibyatsi byaharenganiye kuko imirwano yahabaye yari imirwano ikomeye cyane nkuko ndimo gukesha amakuru ndimo guhabwa na drone zanjye ziri hariya muri biriya bice byabereyemo intambara arimo arangeraho ni imirwano yatangiye ahagana ku isaha y'isasaba kamire nibwo ibitero byagabwe bikaba ari ibitero byagabwe na FDLR ndetse na Nyatura nta FARDC yari irimo nta ngabo z'abarundi zari zirimo ni FDLR ndetse na Wazalendo ubwo nimvuga Wazalendo muhite mwumva ngo ni Nyatura ibi bitero rero byagabwe ku birindiro bya M23 biri mu duce tungahe mu duce dutatu uduce ndaje mbabwire kuko ibi bitero byagabwe ndetse bigabirwa icyarimwe donke muri make M23 muri ayo masaha ibi defense zabo zigera muri eshatu ibirindiro byabo bitatu byagabweho ibitero urufaya rw'amasasu ruremereye cyane mu buryo butatu icyarimwe mu ma defense atatu defense ya mbere iri ahantu bita ngo ni bushangi iyindi rero bagabye igitero ni ahantu bita ngo ni kuburwa ndetse defense ya gatatu ikaba yagabwa ahantu bita za nkuba ngira ngo ibingibi sina makosa twari twana bivuze ko aho hantu habereye imirwano mu kigano sina makosa avuga ko M23 yari yamaze no kuva ni Karongi mu bice bya za Karongi ni muheto ni Karongi nguko uko FDLR na Nyatura bagabye ibitero kuri uyu munsi ku birindiro bya M23 mission twari dusanzwe tubizi ko FDLR ndetse cyangwa se ku izi ngabo zirwana ku butegetsi bwa Kinshasa ubundi zijya zigaba ibitero ariko mu kugaba ibitero M23 ikabipinga kuko ntago zijya zihandaho baraza igakubita zikirukanka zisyaho zikirukanka ikaziruka nko ku buryo n'abaroko defense nabo ubwabo bayirukaho iyi mitwe ikiruka ikabangira ingata ariko kuri inshuro byari ibindi my friend byari ibindi icyatumye urugamba rero rukomera kuko ni urugamba urumva rwatangiye ku isaha y'isasaba z'ijoro muri iri joro cyangwa se muri urukera rwo kuri uyu munsi tariki 8 z'uku kwezi kwa 9 nibwo ibitero batangiye kubigaba impamvu uru rugamba rwakomeye izi ngabo ziri kurwana ku butegetsi bw'Ikinshasa baje ngo ari benshi cyane baje ari effective bari umubare uri ku rwego rwo hejuru bari aba FDLR ndetse n'abanyatura benshi cyane nk'ibisanzwe baje bagaba ibitero cyangwa se baje kuko bagabye ibitero icyarimwe bagabye ibitero M23 yumva donc urabizi murabizi ko baba bari muri communication mu masaha ya nijoro bari muri reka tuvuge ngo ni muri ambush patrouille zabo ntabwo ari ukugenda ahubwo bajya muri ambush bakajya muri cover ikintu cyabayeho rero mu by'ukuri aba batatse ubundi M23 igira siroga niba turi bubyite siroga niba turi bugira iki iyo igabweho ibitero ntabwo ako kanya ukirasa ihita igusubiza irabanza ikamenya aduyi angana iki baje ari bangahe bafite iyihe papasi ese ni ibitero bije bigamije kubakura muri defense cyangwa ni ibitero ni bwa butero shuma
bagabagabye ibitero ariko badafite gahunda ndende ahubwo ari kurwana bakarasa bagahita basubirayo ni nk'ibisambo donc muri make mugerero umwe yahamagaraga ku yindi pozisi akavuga ati twe twatewe ubwo ndavuga uyu ngwara uri ahantu bitazabushanya yahamago uri aha nka za nkuba ati twatewe uyu nawe aramusubiza ati natwe nuko kuko urumva ko nabo bari bagabegeho ibitero icyarimwe bahamagaye nguyu wari uri ahantu bitamo ni kuburwa bati ko twumva byakaze bati natwe nuko ibyombo bahise babishyira ku murongo umwe barya kava barareka abagabo barikora mu mitara rwose bibwira batanazi ubwo ndavuga izi ngabo ziri kurwana ku butegetsi bw'ishyeshasa bajyaho bararasa ivumbi riratumuka barashe abandi bafunga birinda kurasa banga gufungura sefu aba bararasa none babonye nta gusubizwa nabo niba bababwiye ngo impande zose bakamenya ko atari gusubiza bigira inama yo kwa advancing abiyongera kongera kwigira imbere ariko bigira imbere bafite ubwoba n'amakenga ishaje kubaho nuko ngo bageze nko muri metero ijana kuko ubundi babanje kurasa bari kure cyane ewe 23 noneho bongeye kurasa irabasubiza urugamba noneho sasa rubaye urugamba imbunda zivuza ubuhuha hariya muri bira bice zarazihogera abaturage kuva ku iyo saha y'isasa utari waryamye kare rwose ngo asinzire nibura sasa bazigere yicuye igitotsi cya mbere ntabwo yongeye gusinzira isasu byavugije ubuhuha my friend imbunda ziracuranga izi misada zijyamo za 12 machine gun ronche 7 imbunda z'amoko yose bazikoraho ivumbi riratumuka izi ngabo ziri kurwana ku butegetsi bwa FARDC bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo ubwo ni FDR n'abo banyatura bari baje urumva bari baje bafashe n'umundi kuri kabangi bari donke bari bisize insenda batangiye noneho mu by'ukuri kuvuga bati uko byaba kose tugomba kurwana mpaka dutsimbuye ibi birindo tukabyisubiza bugaca dutanga ripoti tuvuga ko twamaze gukura M23 mu birindiro byaba ngombwa bakanaduhemba cyangwa se bose niba bari buhite banaza tukaba ariho tunatangira urugamba bakaza M23 irarasa bakarasa ikabasubiza ariko none M23 yagiye kubona ibona adui noneho yaje ari seriye ndetse banaje umubare ari muremure cyangwa se ari mwinshi umubare wari uri hejuru cyane M23 bahise bakora ku byombo already bahita basaba icyitwa musada bahise bahamagara basaba icyitwa musada ubwo urumva niba bari batangiye kurwana ku isaha y'isasaba byasabye ko bigera hafi saa munani saa cyenda bahise bahamagara umusada wakumanukiye iyo bavuze musada ntabwo ari ukuvuga ngo bahamagaye ingabo ngo uwo ari wese ngo araje bahita bakora muri za babandi n'ubundi ba bese inda bese abeza mu beza ubwo ni ba special force special umva ko kantu kitwa ngo ni special force ni force iba iremere cyane donc ni defense aba barakubiye mu kintu kitwa inite baragenda bagakora inite cyangwa se defense idasanzwe aboro nibo bashinzwe ku bintu bijyanye no gutabara ntabwo ndibuze kubabwira umubare w'abatabaye ariko njye namaze kuwumenya nta nubwo ari n'abasore benshi cyane bahise bakora muri abo bagabo bakuramo umubare umwe bawohereza mu gice kimwe uwundi mu kindi gice uwundi mu kindi gice bagiye kuhagera ahagana ku isaha y'isaa 10 hanyuma noneho batangira kwiga muri hahandi muri ya madifensi habaho kominikasiyo binjiramo neza ubundi noneho isasu ryongera noneho ritangira bushashe ubwo M23 yarasaga igenda iziga
kugira ngo ibikoresho bitanaza kwishirana yangaga kurasa amasasu menshi yakoreshaga make abantu bari kurohagura noneho rero muri ayo masaha ubwo hari ku isaha isa 10 imisada yari yamaze kuhagera ku ruhande rwa M23 sasa none isasu ritangira bushasha imbundi imitutu iriyongera none y'imitutu yari yamaze gutukura kubera kurasa amasasu donc byari byamaze kuba ibindi bintu FDLR hanyaho M23 irasunika ha byoro rugamba ibyoro rugamba my friends ndababwiza ukuri rwa rugamba rukomeye cyane icyaje kuba rero ni iki M23 bwagiye gucagana ku masaha isa 11 itangira gusunika niba bagabo no bahise bakoranaho ku byombo fose imwe yasubiye inyuma nabandi hirya none batangira gusubira inyuma baravuga ati ubanzano n'aba bagabo bamaze kubona musahada urumva bari baje ngo bwa uburo buhe ngo bari baje ari benshi cyane ubanza nta n'umusahada bari basigaje inyuma M23 igenda itangira kugenda ibasubiza inyuma ibyiga isubiza inyuma urugamba rubu rugamba isasura ibisasu my friend niba turi buvuge ngo ni inkuru nziza inkuru tubaza rero ikomeye cyane muri amasaha cyangwa se ahantu habereye urugamba nuko M23 aha hantu habereye urugamba mu kanya gato kuko urugamba rwamaze kurangira murabizi yo rumaze kurangira habaye cyo bita gucekinga mayiti bamaze kubarura imirambo igera kuri 13 13 rwose niyo yabaruwe yaguye hariya cyangwa se muri aho hose barwaniye ngo haguye imirambo igera kuri 13 mwabantu mwe murumva FDLR nyatura batari bisize insenda abantu barwanye bakataka defense eshati cyarimwe M23 kicamo 13 bonyine ko rwaru rugamba my friend ko rwaru rugambara abagera kuri 13 nibo bahaguye nta casualty zihari ntabwo higeze abo ngo za casualty ndetse yewe ngo nta n'igikoresho basize inyuma wenda ngo M23 yaba yafashe ibikoresho ashwe da kuko bagiye barwana birukanka basubira inyuma bakagenda barasa umugenda ndetse hagira n'uwo bahuha bamukuyemo bakamwaka nk'igikoresho bakamusiga ari umurambo niyo mirambo ro muri kumva igira muri 16 urumva ko urugamba dukurikije uburyo ki M23 noneho yarwanyemo n'uburyo ki FDL na bunyatura bari bagabye ibitero batakaje twavuga ko bari bihagazeho nguko rero uko urugamba rw'umunsi rwagenze hakaba ngo amashuri yaharazanya mitabo yasenyutse ikindi kandi mu by'ukuri ibitero by'uyu munsi bikabyangije imirima y'abaturage ubwo urumva bitewe n'ibibunda binini bakoreshaga za bya RPG aho kigiye kiracukura ubwo hari nk'uwo cyaguriye mu rutoki cyarwangije hari ibyo barekuraga bikagwa nko mu nsina hari ibyo barekuraga bikagwa nko mu mirima bikahasandaguza nk'uko ngayo iyi nkuru ntabwo tuyivuye kuko muri ya nasina amakosa turabushira ku murongo twumve atubwire uko ibintu bihagaze sina makosa nawe rwose biraza kudusaba ko ntabwo ndi bujye no mu yandi makuru ntabwo ndi bwikoze hirya no hino ntarahamagara sina makosa kugira ngo amabwire cyangwa se nawe atubwire uko hariya bihagaze ntabwo bishoboka rwose iki kiganiro cyangwa se inkuru sinatinyuka no kuyivaho ntabwo iyi nkuru nayivaho tutarasobanukirwa tutarambenya uko situation ihagaze ntabwo rwose katwumve sina makosa ndabona ku murongo ariho arimo araboneka reka nze noneho sasa tumutegereza amasegonda make aze aduhe icyo bita ido nido
reka aze aduhe idonido twumve nawe nk'umuntu wageze muri ibyo bice atubwire uko ibintu bihagaze. Urugamba rw'uyu munsi mw'abantu mu rwari rukomeye. Urugamba rw'uyu munsi rwari rukomeye. Alo. Wiriho neza bwana Sina Makosa, Captain Sina Makosa. Meze neza cyane rwose, ubu ngubu rwose nta kibazo n'iki na kimwe mfite. Ubu nta kibazo n'iki na kimwe ufite. Bimeze bite rero sasa, aho wasanze bimeze bite, tubwire urugendo rwawe rwagenze rute mu gikuri, unatubwire imirwano rwose biri kwako yabere muri ibyo bice byaha iwanyu nk'uko dorore zacu zirimo kubiduha, aho za Nyamitabo ngo noneho ngo n'ibikorwa remezo n'iki byose byangiritse cyangwa se byasenyutse bitewe n'imirwano yiriwe muri ako gace yazindukiye muri ako gace, imirwano ikomeye cyane. Yes, n'imirwano rwose yatangiye mu masaha n'ahoga y'isasa badisha saa munani z'ijoro, ariko imirwano abaturage ndetse n'abasirikare ba M23 batari biteze koko ibi bitero bishobora gufata intera ingana nk'uko byari bimeze. Ni nyuma y'uko M23 muri iri rica gishya muri uko defense, ubwo ndavuga aho bita za Karongi, za Rushangi, aho bita muri Muba, ukamanuka ugafata za Nyamitabo, ugafata za Nyakariba, za Kanzenze, za Mumba, za Muheto. Byatumye FDC ndetse na Wazalendo yemwe harimo na FDR amakuru namaze gufata yuko zari zaturutse imiyanja. Naho rwose bari bateguye igitero Karundura simusika. Amakuru yo dukesha rwose imboni zacu ziri imbere, kuko ntabwo nigeze ngira iyo rugamba rwabere ariko ndi mu nkengero yaho. Nuko ngo saa saba n'igice zishyira saa munani z'ijoro ariho isasu rya mbere ryabashije gusohoka ahangaha za Karongi. Ariko abasirikare ba M23, ubwo ndavuga abatari abarokozi fesi b'abasirikare bakoze imyitozo, ba bandi bageze ku gitamazu n'inyine bagenda bakora ibintu biremereye, babagaho bita za Kagusa, za Rurumbo, kuri Peti Masisi ndetse no mu misozi ya za Gatovu, ugashyiramo za Mumba. Aha hose hari harimo abasirikare nyine ba nyabo apana ruko defense. Byatumye rero ariho urugamba mu gitondo, naho naje kubwira abakozi ba ejeni ofisho yuko byasabye ko abasirikare navuga ba M23 baje gutanga umusada, ari uko bumvise yuko ruko defense zakuwe muri Karongi bitewe n'uko FARDC ndetse na Wazalendo ndetse na FDLR bari benshi cyane, bari benshi pe. Urugamba rwaje gukomera rwose, urugamba rwatangiye hafi saa munani niho rwari rusa nk'aho noneho rwambikaze, barwanye icyo mu gihe cyo fosi za M23 zaje gutanga raporo zahageze mu masaa kumi n'igice saa kumi n'imwe. Urukundo ko rwose aba bahungu navuga ati izo rukundo ifesi nazo zari zamanje kwihagararaho, kuko ntabwo zahise zirukankana nubwo nk'abasivire nyine ba siviliyani nabo zamanje kwihagararaho, nuko bavuga ngo bihagarare kuva saa munani ugeze saa kumi n'imwe, zishyira saa kumi n'imwe, burya haba habayemo perezida. Ewana bari birwanyeho pe, ntabwo batari bageze. Nyuma y'uko rero M23 ihageze hano muri Rushangi, niho habaye urugamba ruremereye. Abasirikare ba M23 bari muri za Mumba, urabona Mumba hejuru umugezi wa Mpongozi, bumva aho bita za Buku urugamba rwanihiriye. Ni nyuma y'uko abari bari muri Mweto bari bamaze gusa noneho nk'aho abasubira inyuma baza Mumba hejuru bahanda ku mashuri, kuko muhetire mu santere cyane, bumvaga yuko kuba muri santere bari kumva za Karongi rwambika.
ni kadere hejuru yaho bashobora kugwa muri risk. Ni nyuma yuko bari bari zagusira nabo twavuze mu gitondo ko ari bamaze kugirute nabo bari bamaze gusohoka muri busi. Aba rero nabo bahise bambuka bahita bambukana bahita bagaruka Kanzenze bambuka Muhongozi bahita bafataho bitabuku mu gasisiro bita muri kuru. Bazamuka muri kuru bafata hejuru muri Kirirwa ya kabiri. Bakimara kugera muri Kirirwa ya kabiri bazamutse ntabwo bahise bajya hehe ntabwo bajya mu gihugu cyo kwa Mayanga. Ahubwo bahise bazamuka urusisiro rwose basa n'abashyize Lazareto hagati ahantu ahantu bita kwa Rusake. Ahari abukubitira umuzarendo abukubitira umu FRDC bagukubitira umu FDRR. Ko numva ngo iyi mirwano ngo nta FRDC bari barimo ngo bari FDR na Nyatura rwose na FRDC zari zirimo. Ako se bose umugani ntibashobora kuba banarahindutse wapfa kubatandukanya nk'umuntu utabimenyereye ntabwo abatandukanye. Ariko amakuru mfite ni uko abari bayoboye urugamba hari harimo umumajoro wa FRDC ndetse n'umukapiteni wa FDR ndetse n'umuzarendo mukuru bita Hakiza nibo bari bayoboye imyiteguro hari ndetse urugamba ndetse nibo bari n'imbere kuri front line. Ariko ndakubye baje kugukurikira ekwarisiyo dore ko poposi yabo bari bafite. Halo, yes, papa si bari bafite ngo bari bavuze ko ntibagiye hano muri muba bagasa naho bakuyemo umuga na Rushangi. Kubera ubwinshi bari bafite bamwe bariga ibyite bibiri bamwe bazamuke binjire ku rurumbu basana binjira akagusa. Abandi bamanukane Rushangi bafataho agasisiro bita Karambi bari kumanukana Nyakariba ku mashuri bari kubazamuka Kanoro na Nyamita basanze. Bakumva ko bagomba gukubita ibyo bice byose bakazahurira aho bita mu Gicwa. Bagahurira mu Gicwa. Ariko rwose byaje kuba abana bibi. Mu gitondo sibo nanjye ndi kubabwira ko abagera muri 13 drone yanjye iri hariya ariyo yambwiye ko amaze gupfa. Nanjye rwose ayo makuru namaze kuyakira ko ngo abagera muri cumi na batatu ngo bagiye ngo kureba muri pozisiyo muri izo pozisiyo zose ahantu habereye imirwano ngo basanga abagera kuri cumi rwose na batatu ngo aribo baguye igihe mperukira rwose gufata operation niko ibarura ryanyerekaga. Hari imibare yaba yiyongereye? Imibare yaje kwiyongera, inkomerezo ni nyinshi cyane, abiyongere kuba kuri aba 13 hari abandi bane baje kuboneka. Ubwo tayari baba 17. Aba bane nabo baje kuboneka nyuma niko akunda umusirikare wa Murasi sasa akagendana naryo akaza kugupfana na ryo ageze imbere. Abamaze gukomerekana abagera mu 8 ubu ngubu bakaba M23 bijyanye n'impuhwe zabo. Ubu uzi ko babahashye bakanafata abaturage ngo babajyane ku bitaro kuko bari mu bitaro bikuru bya Nyakariba. Niho babajyanye, niho bari kuvurirwa ubu ngubu. Bikwereka yuko M23 mu by'ukuri nubwo tuvuga ngo ntabira bice ntabwo isa nk'aho irimo gushyiramo imbaraga ariko byatanze isomo ku gisirikare cya FRDC ndetse n'abambari bacyo muri rusange kuko hariya yabagaga nta kinya. Yakubise kwarisiyo abaturage bose barumirwa. Abaturage ndi kugenda mvugana nabo bari kumbwira ngo ntabwo bari bazi ko M23 ishobora gukora ibintu nka biriya nyuma y'amasaha angahe. Kuko tuvugana Nyamitara ni umutekano ukagarukamo Karongi bamaze kwikurwamo wese ubungubu abaturage bari gutembera akasoko kari Furema. Ubona ko ibintu mbese byongeye gusubira nk'uko byari bimeze nubwo harimo n'abaturage babiri babashe kuba bahura n'amasasu harimo uw'isasu ryanyuze mu kaguru ndetse n'uryo abashe kunyura mu rutugu ariko M23 nabo ikaba yabajyanye ku bitaro. Ariko ibi ntabwo ari ibitaro bikuru ni centre de sante nk'ikigo nderabuzima cyangwa bita Karimbi. Aha ni hafi ya Zabuku. Hari centre de sante rwose nabo babajyanye bo ntabwo babashe kubajyana Nyakariba ku bitaro kuko ntabwo zakomeretse bikabije. Ariko ubona yuko rwose ibintu byabera hariya rwose yari imirwano iremereye navuga yuko M23 ishobora kubaza ndetse none ubungubu bagejeje NNHS bongeye kubambutsa Rushoga rero hakurya Rushoga
Hanyuma wenda twava kuri amakuru umva ko akazi ko kakozwe neza ahubwo twareba ese nta yandi makuru ari muri ibyo bice nta yandi makuru watohoje nyuma yuko ugeze kuri tere kuri field yes imbere yuko mageze bose nagengana n'abaturage hanze atese none ubu ngubu M23 mubona imezite mubona ese papa si yabo ari iyihe n'abantu b'abaturage mwebwe mukoresheje imboni zanyu nk'abaturage bakubwira ko imiyoborere ya M23 ndi ku by'inshuro n'igihumbi ku ijana ku ya leta ya Kinshasa batese mu buhe buryo barakubwira ati mu bijyanye n'uko turi kwiyubaka abajyanye abakora imirimo y'ubucuruzi nta misoro ihari ati turi kubareka kujya mumaze mwiyubaka ntabwo twaza kubashyiraho ibintu by'imisoro no kubatesa muri abantu muri kugira ute muri kwiyubaka Allo Amarezo rwose abaye amarezo reka turebe wenda hari ko turi bwongere kumufatisha ariko wenda mbere yuko rwose akitukireba ko yaba ari ahari network reka tutubabwira ko amakuru arimo aratugeraho nanone kuri uyu mugoroba Minisitiri w'ubutabera hano muri RDC cyangwa se muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo uyu mugabo rwose ngo bamupimye bamusangamo uburozi muri make ndabona agarutse amarezo arabaye ikibazo amanetwaka ya hano muri Congo naho urayazi abari make rwose abagenda acika ngo nibyo nkikubyira abaturage rwose tubyara ati nta muntu ugitangara rarasarama rasiyo militaire byaba ibyo kufata umuturage bakamufungira ubusa ubona nyine ko abaturage bishimiye imiyoborere ya M23 ubona ko batangiye gutwikinga sisitemu ya M23 ubona ko rwose aha ngaha aho nagengera rwose ibintu bimeze neza cyane navuga ibintu nishimiye cyane ariko fayita uzi kugira ngo ukore nk'ibirometero 20 ntambare yo basanga mu muhanda nta muntu urakubwira ngo uzana ikarite iyo bita alolema karite d'alolema nta muntu urakubaza ngo uzana icyo bita epfo urumva n'abaturage ubona bishimye bavuga ati rwose felicitation M23 rwose nimwe mwari mukenewe mwazi igihe ubona ko rwose ari ibintu byiza cyane ikindi andi makuru maze gufata muri uyu mugoroba dusimbukiye ikindi kibona uko aho bita za gasunyu ni hano mu nkengero za Zaminova hamaze kugira abasirikare bagera muri 700 n'abagore babo abasirikare 700 ba FARDC n'abagore babo ntibaza ngo abantu kuko barajya ku rugamba bajyane n'abagore babo ni bya bindi byabo ibintu byantangaje cyane ni nyuma yo kugasunyu na gasantire kari mu nkengero za Minova kuva gasunyu za Minova ni nk'ibirometero 7 nabo rero ko bamaze kugezwa hariya nyuma yuko rwose ngo nabo bari kwitegura rwose ngo kuba bagaba ibitero hariya mu nkengero za Minova ngo ndavuga hariya za Bweremana ndetse na hariya M23 igiye iyobora ariko urumva yuko nyine ni bya bindi ntabwo ni bya bindi byabo gufata abasirikare 700 n'abagore babo namaze gufata n'amakuru abaje nta bagore bafite batangiye kwigabiza abagore b'abaturage ibi bintu ngiye kubyamaga niko situwasiyo ihagaze aho ngaho rwose ngo uwaje nta mukenyezi wiwe mugabo
bari kwinaga mu nkumi za hariya abamama rwose biyubakinguza bagatangira kubinjirira amakuru nabonye sosiyete sivile yahari itangiye kubyamagana avuga ati ibintu nabyo muzanye abaje akaba ari abo mu fosi yabita aba Saturday cyangwa se satani ya kabiri mu Kinyarwanda aba rero rwose akaba ari guhamaganwa na sosiyete sivile hariya bavuga ati muraza uwo munsi mutangire kwigabiza abagore baba babi kandi ari abasivile kuko ibintu nibyo ubona ko rwose ari ibintu ari kugaragaza isura nziza ku ruhande rwa FARDC ndetse n'abambari bayo muri rusange ni ibintu rwose bitari kugaragaza ubunyamwuga ntabwo rwose ari ikinyamwuga nabona ubona ko n'abaturage batangiye kubamagana aha urakoze cyane sina makosa rwose ndumva ibintu bitoroshye kandi ibintu byoroshye ikindi rero navuga ni hano muri sake n'ibintu bitoroshye cyane nyuma yuko M23 yagiye ihohereza abasirikare ndetse n'ibifaru byayo amakuru mfite ubwino napfuye muri FRDC ni uko nta minsi ibiri ishobora gushyira iyi saki itagabwe igitero karundura ni amakuru rwose nkesha dore nangire hariya bambwira ati FRDC nyuma yuko umwita Peter Nshirimwami ategetswe kugira ngo afungure umuhanda saki gicanga naho ngo yicaje amakoronel agera muri atatu hariya muri Goma arababwira ngo nibafungurira muhanda nuko icyo bazasaba icyo ari cyo cyose bagomba kugihabwa urumva ko rero ni motivation kuri FARDC ariko nanone M23 amakuru ikaba amaze kuyamenya nyuma yuko ibyo bari gupanga byose M23 yamaze kubitera mu matwi rero bati ngaho nimuze natwe turiteguye urumva ko rero hano muri sake naho ntabwo ibintu biraza koroha nyuma yuko naho wamaze koherezwa abandi basirikare benshi na za ntwaro twavugaga mu gace zigahe amakuru mfite zimwe ziri kuzanwa hano muri sake byatangiye kugaragara ko rwose rwose nyuma y'iminsi ibiri ibintu bishobora kuba byahindura isura ahangaha muri iki gice cya sake yesi sina makosa urakoze cyane rwose kuri ayo makuru aremereye utuzaniye kuri uyu mugoroba urakoze cyane Faisal ubwo rero komeza ubikurikirane ubwo uraza kuduha andi makuru uko biri buze kwa bihagaze gake rwose mu gitondo naho ngomba mbere yuko rwose ngaruka mu gihugu cy'imisozi mu rw'imisozi igihumbi ngomba kumanza abakunzi bacu naho nabatembereza mbabwira uko gahunda zibyutse ubundeje nko mu masaha y'igicamunsi ya masaha ya update time tuzaba turi kumwe bitewe nuko urabona kuva rwose no ugera aho ngaho ntabwo naza ngo duhite dukorana cya mu gitondo ariko urumva kacyayi burama amakuru mureke rwose ya mu gitondo ndabajya bahereje ku bwoko urumva ndaye kuri field ndagenda mbaza n'abaturage ukuntu gahunda bagenda babibona mbaza aba badacoka turi kumwe hafi yanjye mbaza uko byifashe bagenda bamwita icyo bita ubwino birumvikana asante sana okay urakoze cyane sire makosa ndagushime Faisal asante ya ngira ngo mwabyumvishe rero uko ibintu hariya bihagaze rwose uko byari byifashe yari imirwano ikomeye cyane ndetse imirwano idasanzwe kuko urumva ko Aduyi nawe rwose ku ruhande rwa M23 bari batatswe ndetse Aduyi akaba ari seriye ku buryo bukomeye cyane gusa M23 ikaba yitwaye neza cyangwa se bidefanze bakihagararaho ibintu bikagenda neza hanyuma rero nyemerera nkubwire ko indi nkuru irimo iravugwa ni inkuru iri kuyibiri kubera hano ikishyasa aho biri kuva ko ministri w'ubutabera wa RDC witwa ni Constant Mutamba yamaze kurogwa nkuko rero amakuru aragenda atangazwa n'ibiro bye cyangwa se arimo araturuka muri bira biro bye agaragaza nuko ngo uyu mugabo yarozwe ubwo rero ngo uburozi bamurogeshe ngo bukaba ngo bumeze nk'ubusa n'ifu y'umweru ngo bukaba bwaranyanyagijwe mu biro bye akoreramo donc mu nzu ye akoreramo muri iyo nzu akoreramo ndimwo uburozi bwanyanyagijwe ubwo burozi rero ngo bakaba barabugiye babushyira muri air condition cyangwa se ventilateri bakabushyira ku meza ya za mashine ku meza atereko nyine ayo ma laptop hanyuma bagashyira ndetse ngo no muri ni bavuga ngo ni mu mpapuro bazi bayagiye babushyira no mu mpapuro ariko ubwo nuza kureba urasanga ari muri document mu madokima nimwe bagiye bashyira ubwo burozi urumva ko niba ari n'ikintu bashyize muri air condition
ngo ni ibintu yagiye ahumeka uyu mugabo ngo akaba ubutuvugana arimo kwitabgaho n'inzobere z'abaganga ndetse ngo nabo nabakora muri bibiro bye bose baje gusuzumwa basanga uburozi baramaze kugira gute baramaze kubufata bwaramaze kubafata amakuru nanone akaba ko ngo arimo kwitabgaho ndetse n'ibinaba ngombwa ashobora kujya kwitabgaho cyangwa se kuba yajyanwa mu mahanga akaba ariyo ajya gukurikiranirwa akavurwa uyu mugabo rero nta minsi ishize avuze ko mu byukuri ubucamanza cyangwa se abashinja cyaha hano muri Repubulika Demokarasi ya Kongo by'umwihariko hano ikishyasa ngo bagiye bamubangamira cyangwa se bagiye bafata ibyemezo atumvikanagaho nabo ese byabifitanye isano no kunirirogwa nyuma yuko muri gereza makara haguyemo twamaze kubona ko haguyemo abarenga 1319 nubwo leta yemere 1029 ese baba bazi ko agiye kubibashinja n'ubundi bakaba ari babifitemo uruhare babona ari buze kubashyira ku mutwe akabahisemo kumuroga kugira ngo apfe bamwikize sinzi gusa uyu mugabo yagaragaje ko ngo bagiye bamubangamira kuko ngo harabo bazanwaga muri gereza makara bagafungwa ngo icyaha kitarabahama barimo bagikurikiranwa mbese muri make bataraburanishwa ngo bigaragare ko bafashwe n'icyaha batsinzwe ibi byose rero ni ibintu yagiye atangaza nyuma y'uko ibi byose bigiye hanze already rero icyaje gukurikira nuko uyu mugabo ubutuvugana ngo bamusanzemo uburozi ndetse bukomeye cyane ayiwe birabibyuya ntibiba maraso ibiri kubera kuri uburasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo byo ntago byoroshye mwabantu mwe munyarwanda naciye umugana aravuga ati umuserebanya ni nayanyo nibita ngo ni inyamanza byari bituranye byaritse mu ndarwo ngira ngo abazi zanzu z'ibyatsi twita ngo ni maison moderne zanzu z'ibyatsi zakera rwose utapfa kubona ubu ngubu inaha iwacu mu Rwanda ngo izi nyamaswa ngo zari zituye mu nzu cyangwa se mu gisenge cy'izo nzu iyo nzu buri munsi bayicanagamo birumvikana umwotsi ukazajyuza ukagera ku muserebanya n'igice ni nyamanza aho byari byaritse noneho uwo mwotsi nyine ibintu bimenyerewe cyane hanyuma umunsi umwe inzu iyo nzu kuko yari y'ibyatsi irashya inyamanza iraguruka yikoza hanze ibona ibintu byakaze irangije iragaruka ibwira umuserebanya iti ati nyamara turahiye ati turahiye umuserebanya ubonye ka kotsi uti oya niko bihoze turi umwotsi turawumenyere niko bihoze inyamanzi kongera kumva umwotsi barenye byakaze biri kugenda bikara cyane iti nyamara n'umuserebanya turahiye umuserebanya uti oya tuza ariko niko bihoze igihe cyarageze none umuriro uba mwinshi umuserebanya utabona naho ucikira biza kurangira wa muserebanya uhiriyemo inyamanza kubera kubw'amababa yayo ibiragurutse irasimbuka iba uyu butotsi ityo ariko umuserebanya ugira ute ntiwaharenga urahahira bitewe n'iki nuko wasuzuguye ibyo inyamanza yavugaga muri make nta makenga bigeze bagira uyu munsi tumaze igihe tuvuga ibintu bijyanye mu by'ukuri tumaze iminsi tubabwira ku bintu bijyanye n'imyiteguro ya FARDC ku rugamba tukabwira tuti bari gusuka abasirikare benshi cyane hano muri uyu mujyi wa Goma ndetse tukanavuga ko usibye ko bari gusuka abasirikare bari no gusuka icyitwa ibikoresho byo ku rwego rwo hejuru aha twababwiye ko bazanye abandi ba miliseneri baba Wegina baza basanga n'ubundi abandi ba miliseneri bari hano muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo benshi cyane aho mu by'ukuri bavuze ko hashobora ko ari nka batayo y'aba Wegina bamenetse hano kuri iki kibuga cy'indege Igoma tubabwira ibifaru byajyanwa ahantu bita za Ben bigomba kuzajya kurwana hano muri Rubero bikajibwo bizahita bica za Butembo biza hano Ibeni Prito bivuye Ibeni biza hano za Butembo bimanuka muri Rubero tubabwira ko ndetse byanaproposwaga ko na suko ibashobora kuba bazijyana hehe Ibeni
ibyo byose byari ibimenyetso by'urugamba. Twababwiye ko hari muri za itu hariya muri za Rubero ko hamaze kugera yo force bita ngo ni Belgium n'ababelgium n'ababirigi ngo kuko ngo yatojwe n'ababirigi n'abasirikare ba FARDC batojwe n'ababirigi nawo ngo iyo force iyo unity yamaze kugera hano muri territoire ya Rubero iyi nayo irimo iritegura urugamba bikomeye cyane. Turongera tubabwira ko hariya muri za Rubero batanze icyitwa prime kuri abarwanyi ba FRDC bagiye babaha prime nubwo wenda byaje gutezwa gutera umwiryane kuko bafashe prime bafata unity nziza cyangwa se abeza abari bo baha prime nyinshi babandi babaha babandi batari beza babaha make bisa naho bizanyemo umwuka utari mwiza hano muri FRDC ariko nitwirengagize ko mu byukuri iyo unity mu minsi yashize twamenye amakuru yuko mu rugamba rukomeye yahanganyemo na M23 bisaba M23 ko isubira inyuma isubizwa inyuma niyo unity. Iki ni igisobanuro kigaragaza ko iyi unity iri hariya irakaze cyane. Ibyo byose twagiye tubibabwira ndongera rero mbasubiriremo nanone kuri inshuro ndongera mbibasubiriremo ariko noneho nkurikije ibimenyetso ngiye kubaha cyangwa se nabonye drone yanjye anyeretse ndetse n'ibyo sinamakosa avuze none havuga ati saa cye nyamara byagenze gutya Peter Chirimwami Nkuba yicaje abakanozi bagera kuri bane ababwira ko umuhanda saa cye kicanga ugomba kubohozwa kubi n'ubwiza ndetse byaba ngombwa icyo bifuza cyose bakagihabwa. Ibyo nuza kubifata ukabiha kabiteranya n'ibyo ngiye kuguha ibyo uraza kwakira biraza kuba ari ibintu biremere cyane. Amakuru mfite nuko imyiteguro hano ku kibuga cy'indege no byarimbanije birasa naho none ngo bigeze hafi cyane kuko ngo FARDC biteguye kurwana intambara ikomeye cyane ndetse ngo ibice byose M23 yari yarafashe biteguye kubisubirana by'umwihariko ngo bakabanza bakagarura teritwari ya Rucuro. Gufata Rucuro kwa FARDC cyangwa se gukura Rucuro gukuramo M23 muri Rucuro kwa FARDC kuyikuramo M23 navuga ko mu byukuri iyi teritwari ya Rucuro niyo teritwari y'ingenzi kuri kote ya M23 kurusha uko yafata Rubero ndetse n'izi za Masisi. Impamvu iyi teritwari ya Rucuro ari ingenzi ari nziza cyane cyangwa se ariyo iri basic nuko iyi teritwari isa naho iri ku ruhande ikoze ku bihugu bine ndetse ibihugu bibiri Plito ibihugu bibiri ndetse ugasanga hanini M23 biramutse biyikomeranye niho ishobora kugira ute kuba yahungira nubwo wenda ntabwo nabaha iki FARDC ntacyo nayizeza ngo hari icyo yakora ngo itume M23 ihunga gusa ni urugero ndimo ndabaha. Ni teritwari ikoze ku butaka bw'u Rwanda, ni teritwari ikozwe kuri Uganda, urumva ko aho ni ahantu bashobora kubona bikomeye bagahita bibirindurira muri ibyo bihugu bakoroherwa. Bakoroherwa usibye ko nanone ku rundi ruhande simbona FARDC yabatsimbuye. FARDC ngo bariye Karungu ndetse urebye niba yewe hari n'abantu bafite drone hano Igoma bakubwira uko ibintu bimeze cyangwa se izo drone zabaha umwuka w'intambara uko hari uri gututumba umeze wasanga rwose ibintu bimaze gufata indi ntera utareba imyiteguro bayigeze kure. Fighter kandi ubwo nkaba ndasoje ikiganiro cyo kuri uyu mugoroba tukatugishyize akadomo ariko ku rundi ruhande bantu mukurikira ibiganiro byacu reka basabe niba mutarakanda kuri subscribe muyikandeho ndetse mukande no kunzogera kugira ngo uko dushyizeho ikiganiro rwose uzajye wakira amakuru mu b'imbere. Ndakwibutsa kandi ku rundi ruhande gukora share gusangiza abandi ikiganiro kugira ngo buri ko rwose ikiganiro cyageze nanone YouTube izagihita ibahereza ikigano byihuse cyane kuko nabyo birafasha. Ibindi rero tuze gusubira ku munsi w'ejo
yari fighter rwose muri studio ndetse na sira makosa twavuganaga ari kuri tere ibindi ro naho ku munsi wejo asansana ciao.